muraho neza, ndizera ko mumeze neza. Amazina ni Marie Aime, nkaba ntuye Muhanga. Nkaba mbaza niya YouTube channel igamije kwiga ibintu bijyanye n'intoki ukoresheje ikoroshi ndetse n'ubudodo. Ndifuza ko tuzabana tukiga ibintu bitandukanye, ntabwo biba bikomeye. Iyo umaze kubimenya birakorohera, ukamenya kugira vuba vuba, ugakora utuntu twiza tworoheje ku buryo watangamo kado cyangwa wakorera umuryango wawe. Cyane cyane iyo YouTube channel igamije kwigisha abana b'abakobwa kwikorera ibintu bimwe na bimwe bitandukanye, kuri ingofero se, kuri udutop, gukora udukabutura twiza tugezweho, gukora imipira, gukora ibyo bita ishweta cyangwa cardigans. Ni byinshi twakwigana. Ikindi nk'abamama, nanjye ndi umumama, nk'abamama benda birwa mu rugo baba barangije imirimo yo mu rugo, wenda kwita ku bana cyangwa ibindi, akaba yabona iyo saha imwe cyangwa amasaha abiri y'akaruhuko, ashobora gukuramo ikintu cyiza kandi gikomeye, agakorera umuryango we, agakorera inshuti ze, abishywa se, abuzukuru se. Umva, ndifuza ko twazabana tukiga ibintu bitandukanye byatugirira akamaro. Ndetse ibi ngibi iyo umaze kubyiga, umaze kubimenya, birenga kuba wakorera umuryango wawe, ahubwo ukaba wabikuramo amafaranga. Tuzagenda tureba rero ibintu bitandukanye. Ndizera ko tuzabana kandi tuzabana neza. Uzagira ikibazo muzambaza. Ndifuza ko tuzabana rwose, nanjye nzabikora neza, nzagerageza nsobanure ku buryo byumvikana kandi mu gihe gitoya. Rero tuzakenera ibintu bitandukanye, habamo ubudodo, habamo amakroshe. Kiri hafi nicyo wakoresha, kuvuga ngo tugira amakroshe atandukanye. Hari aka ni agaplastike kaba gafite aka gatwe, kano kitwa huku. Amakurusha abagiye afite utuntu dutandukanye, tuduhuku dutandukanye. Hari rimwe, hari gatatu, hari kabiri, kuzamura. Uvuga ngo dore nk'iyi ngiyo ifite huku nini. Uvuga ngo hari igihe ufite urudodo runini, ubwo ufite urudodo rubyibushye ntabwo wakoresha aka gatoya, ubwo ukoresha iyi nini biterwa n'icyo ugiye gukora. Hari igihe ushaka ikintu kiba kibyibushye, ubwo rero uhitamo ikoroshi urakoresha. Uvuga ngo amakoroshi agiye atandukanye, hari iyi ntoya, ahantu henshi zirahari, akenshi zigura 500. Hari indi iyi aba ari rimwe, hari indi bayisumbuye igura 1000, hari n'izi ngizi ziba ari nini yo igura 5, hari n'izigura 3. Bigenda biterwa n'ukuntu zingana. Tuzakoresha ubudodo butandukanye. Hari buno butoya tusanzwe tumenyereye butabyibushye, ni two dukunda kubona kenshi, ariko n'ubu ngubu. Ariko hari n'ayandi moko aba abyibushye nk'uyu ngururana ko ari runini, ari amabara agiye atandukanye. Rero ugenda uhitamo icyo gukoresha. Mu by'ukuri nibyo ngibyo, nibyo bikoresho. Hano ho nari ndi gukora agatapi, aha ngaho ukenera ubudodo ugakenera n'aka kantu kitwa tapestry, bakagura akaba ariko uheraho ubudodo, kakaba nk'akantu keza. Mu by'ukuri rero tuziga ibintu bitandukanye, harimo utugofero se, n'akagofero keza wakorera umuntu wawe. Umwana se mu gihe cy'izuba bakakora kakamurinda izuba. Hari n'izi ngofero zisanzwe, n'ingofero isanzwe yo kurinda imbeho. Ngewe nkunda gukoresha urudodo runini, kuko urudodo runini rwihutisha akazi, kuko ukora ikintu kigahita cyuzura. N'iyi ngofero n'iyi urudodo runini, uvuga ngo tuziga ibintu byinshi bitandukanye byoroshye. Hari ibyo wakora 30 minutes, hari ibyo wakora mu isaha. Birumvikana nyine biterwa n'ukuntu iyo proje ingana. Akangaka nako kugira wakora kakurinda imbeho mu ntoki,
ushobora kurera umwana mu gitondo akajya akajyana ku ishuri mu gihe cy'ubukonje, gatuma ashyuha, kita amuha amazi. Ni ibintu byinshi twakwiga, harimo ututopu ku bakobwa, gatopu kambara imbere y'umupira, aba ari akantu keza. Rero nizera ko tuzabana. Harimo udukapu, kiga gukora agakapu koroheje watwaramo telefone. Turi hano naho mbika udukoresho twanjye, twakwigana ibintu byinshi. Rero nizera ko tuzabana. Ni byinshi umuntu yagenda akora, ugakora amabikini, ugakora imipira, ibintu byinshi cyane. Ubwo rero nizere ko tuzabana. Icyo gisabwa ni ukureba nyine ayo mavideo, ukora subscribe, ugasheyaringa. Murakoze rero, mugire ibihe byiza.